Nkoranyambaga urebe, dore ngo Site.com. ngiye kubishyira kuri Twitter, wumve, ngiye kubipostinga kuri Twitter. Buriya abakire n'abantu nkatwe turenze ntabwo twikoreshereza imbuga nkoranyambaga. Uba ufite ibyana hariya byiza, ibyo bintu supérieur kigupostingira. Boss, ngiye gupostinga ibintu kuri Twitter yawe, mvuge ngo igihugu uragitabaye, iyo ataba wowe. हाँ, Facebook, Insta, Facebook, tweet सब कर दूँ। Instagram n'amafoto n'ibindi byose hose, na za Snap ngo zateye hose upostinga. कह दो देश बचा लिया मैंने। Wongere akantu kavuga ngo dore umucunguzi utabaye igihugu, iyo ataba njyewe hi. 465536. Numara kuyohereza, uhita ufata iyo message y'uko wishyuye, uri kumva, uhita uyohereza kuri nimero 0784305481, cyangwa uhamagara iyo nimero tukuyobore. 7000 ni umudugudu. Ku bashaka kumenya none ukuntu ibintu byakomeye mu Rwanda, tu urebe witonze. Mama, ni sangahe? Isangahe? Isaha zageze. Isaha zageze, nyagasani, turashize. Hey! Yahita yiruka ngo isaha zageze. Ni na V Brown. Isaha zageze ni iziki? Isaha zageze, abantu bose muri karitsiye bari kwiruka ngo isaha zageze. Bimeze bite? Katururi kugera hano, abari bahuriye hari uwabitambitse. Urebe, urebe, arabananije, bari bifitiye gahunda. Kureba hano, reba filime yo jyayo kagabo, dore intambara, punch yo. Yo. Hey! Avayo abandi. Monster! Monster byivangamo. Urebe filime. Urebe. Barapfa iki? Hey! Do! Chewy! Monster! Hey! Hey! Monster fire! Urebe! Imwe! Hasi bakomeza imbere, bari kujya he? Habaye icyo aho bagiye? Buriya niho byabereye tu, buriya niho byabereye. News. Ye. Byapfuye. Kabaye. News. Ko yatinze se? We, ko byatinze? Urebe filime witonze. Ba bantu bose bari bahuriye baje kureba iki? Urebe icyo bari baje kureba nawe. Yeah. Ryoherwa n'ubuzima iwawe mu rugo, wirebera filime zisobanuye mu Kinyarwanda. Wabonye amafaranga 7000 ku kwezi n'20,000 muri VIP, wirebera agasobanuye aho waba uri hose ku isi. Biroroshye, sura website yacu agasobanuyefilms.com. Ku bindi bisobanuro twandikire kuri WhatsApp 0784305481. agasobanuyefilms.com. Irebera agasobanuye kuko urasobanutse. Agasobanuye films.com, wabonye ko kahuruje imbaga.